bakiri kumanuka muri esanseri ako kanya bahise bakora impanuka, esanseri insinga zaracitse. Nyagasani haye basi ako kanya esanseri yamanutse butosho, bose bagize ubwoba barahamutse. Nyagasani ariko Imana yakinze akaboko. Nuko twavuye muri esanseri bari bagiye muri ofisi, ni abakozi barimo kujya muri ofisi ngo bajye kuba bakora akazi. Hirya hari abasore babiri bari barimo gutambuka, ni ibikomerezwa bari mu dukote. Twagarutse anga kuri ruhande hari abakobwa beza bari barimo kuganira, ni kuri gahunda z'akazi bari gupanga uburyo akazi kari bugende. Kurikira neza urebye hirya ku ruhande hari umukobwa watambutse, ni umukobwa mwiza, baratubwira ngo yitwa Jose. Ni umukobwa witwa Jose, ari mu agakote gatukura, afite n'akabage mu ntoki. Kurikira neza yaraje atambuka ku bakobwa bari ahangaha, hari abakobwa bari barimo kuganira. Nuko ba boss baraje bakihagera bahise babasuhuza bati muraho neza boss Bruce ndetse na Chris. Kurikire neza uyu musore uri ahangaha wambaye karuvante y'umweru yitwa Chris, uyu nguyu uri ahangaha hirya yitwa Bruce. Ni ba boss bakuru aho ngaho mu kazi. Barabasuhuje barangije ako kanya hari umukobwa witwa Mireye yarahindukiye aragenda akimara kubasuhuza. Nuko ako kanya boss Bruce yahise amubwira ati ese Mireye urimo kwerekera hehe? Ko esanseri wagombaga kuba wanyuramo iri ahangaha urimo kujya hehe? Ako kanya Jose yarahindukiye aramureba, arangije ntiyagira ikintu avuga. Hako yamurebanye umujinya, birasa naho harimo akantu k'akabifu hagati y'aba bakobwa bombi. Kurikira neza nuhumvira homba urazi ko wasobanukirwa neza bimeze bite hagati y'aba bakobwa bombi. Nuko ako kanya umusore Chris yahise abwira boss ati se boss ko mbona uri kwerekera kuri esanseri y'abakozi, wibagiye ko esanseri yawe ikuzamura muri ofisi iri hirya hariya? Nuko ako kanya boss yarambwiye ati njye se ntago nemerewe kuba nagendana n'abakozi muri esanseri. Nuko ako kanya Jose yarahindukiye arangije ahita aza kwerekera muri esanseri. Ako kanya bahise babaza Jose ati se Jose uri kwerekera hehe? Ntabwo wari uvuye mu kazi? Ntabwo wari utashye shift yawe ntiyarirangiye? Ntabwo wari ugiye gusohoka hanze? ni wari uvuye muri esanseri none ugarutse gukora iki? Nuko Jose yarababwiye ati ntekereje nibutse ko nibagiwe imfunguzo, nibagiye kontake z'imodoka, ngiye kuba nasubirayo, ngiye kuba nazifata ziri muri ofisi nayo nzibagiriweyo. Ati niyo mpamvu nagiraga ngo tuzamukane muri esanseri mbe nasubirayo. Nuko ku ruhande Mireye baramubwiye ati Mireye ngwino tuzamukane ujye muri ofisi, esanseri iri ahangaha. Ese ntabwo uri buze? Mireye araho ku ruhande afite ubwoba bwinshi cyane, yaranze. Nuko ako kanya Mireye yakomeje kwitekerezaho, boss arangije aramubwira ati atariko se urabona ibyo bintu bidateye ubwoba? Urabona bidakanganye? Buruko nje muri esanseri ntabwo ushobora kuba wanatinyuka ngo uyinjiremo? Ndabona biteye ubwoba. Ese ntabwo waza ngo tukazamukana? Ufite ikihe kibazo Mireye? Mireye afite ubwoba bwinshi cyane, ibikomerezwa iyo byinjiye muri esanseri ntabwo ajya kubyiteza. Nuko boss yaramubwiye ati se ntabwo uri buze? Ngwino winjire, ngwino uze muri esanseri. Atariko ntabwo nibaza impamvu untinya bigeze kuri urwo rwego ku buryo ninjira muri esanseri ugahita utinya, ugahita uhindukira ukajya gushaka ahandi hantu ujya kunyura. Ubwo urabona wazazamukira kuri esikariye ukaza gushyika. Ngwino winjire muri esanseri tuzamukane. Jose ahagazemo aho ngaho imbere, birasa naho Jose yashakaga kuba yaprofita bano bakire. Mireye arimo kugerageza kuba yabahunga, ntago ashaka kuba yabiteza. Nuko Mireye kubera ko boss abimutegetse yaraje aravuga ati nta kibazo reka nze ninjira. Ako kanya yaraje yinjira muri esanseri. Jose nk'umuntu ufite confidence arimo guseka, arimo kumwenyura, yakomeje kwitegereza boss. Birasa naho boss aramushaka. Jose yifuza kuba ari kumwe na boss, ariko boss arashaka Mireye, kandi Mireye warimo kumigendera kure. Kurikira neza bakira aho ngaho nta kindi cyabaye. Jose yahise afata telefone ahita yegereza boss aramubwira ati akira reba neza, ati reba raporo, ati ibyabaye ejo, ati boss mukuru yaranyandikiye arambwira ati tayari, ati ibintu byamaze kuba byacamo, ati babashoramari bemeye kuba twakorana, ati ndetse bagiye kuba bashoramwe amafaranga menshi muri kampani yacu. Ati ubu ngubu aho bigeze ni ukuba twatangira kuba twategura kontra tukaba twayohereza abashoramari ndetse bakaba bayisoma kugira ngo tuze kuba twayisinyana. Ati kandi birapanze vuba ahangaha, ati bigaragara ko business yacu igiye kuba yacamo. Ati ibintu byose narabikurikiranye ku murongo, reba, ati banza witegereze neza. Nuko abandi barakomeje baramwitegereza aho ngaho, barangije baravuze ati yego turabibona, ati ibintu wabikurikiranye neza. Nuko nta kindi cyabaye, Mireye yararimo kwitegereza hejuru, sinzi ikintu arimo kwitegereza.
nuko Jose yarakomeje abwira boss ati erega ibintu mba nabikurikiranye neza. Nuko boss yaramubwiye ati umva ati Jose ndabibona ati ibintu baba babishyizemo imbaraga, ati erega urakora cyane, ati rwose ati business yacu umaze kuba wayiteza imbere, ati kugeza muri aka kanya ati nta kibazo rwose, ati uri gukora neza, ati courage, ati ndagushimiye cyane. Nuko ako kanya Jose yaramubwiye ati none se boss ati ejo nimugoroba ati nategereje ko umpamagara ndaheba, ati ntabwo wigeze umpamagara nta nubwo wigeze waza kundeba mbere yuko uza gutaha, ati se byagenze bite, wanyuze he ko unageze mu rugo, ati ntabwo wigeze umvugisha. Nuko boss yahise amubwira ati ejo nimugoroba ati hari ahantu nanyuze, ati natinze mu nzira, ati hari umuntu nabanje kuba natwara mbanza kuba namugeza mu rugo, ati namuhaye ka lift mugeza mu rugo, ati nicyo cyantindije, niyo mpamvu ati nageze no mu rugo ngezeyo ngeraho nananiwe mpita ndyama, ntago nabonye umwanya wo kuba naza kuba nakongera gufata phone ngo mbe nahamagara mvugisha abantu. Nuko kanya Jose yaramubwiye ati ati nuko byagenze se, ati none se ati ninde waba warajyanye, ati ninde wari ugiye gutwara ejo, ati ejo ninde watwaye ko nzi ko uva mu kazi uhita ujya mu rugo, iyo utagiye guhura n'abandi bakire ngo mube mwajya gupanga ibintu bya business, ati ninde muntu wundi mwaba mwaragiye guhura. Nuko kanya boss yarahindukiye arangije ahita abwira Mireille ati Mireille ati sumeze neza, ati ejo umugoroba wagenze neza nyuma yuko dutandukanye. Jose akirita mu gutwi yarahindukiye aramureba, byaramurenze. Jose yahise agira umujinya mwinshi cyane, yararakaye arangije ahita amwenyuramo, ni uguseka bya bindi bya nyiraruhereshwa by'uburyarya, ni inseko y'uburyarya. Arangije ngo Mireille ati ese burya koko ejo Mireille niwe wajyanye, ati none se ubwo ati ubwo byagenze gute, ati ko ntabyumva neza. Nuko boss yaramubwiye ati Mireille ejo nari ndimo gutaha nimugoroba, ati naragiye musanga mu nzira, ati ndangije nta kindi nakoze, nagombaga kuba namuhereza ka lift kuko yari ari mu nzira, yari ari kugenda n'amaguru ari gutaha, mbona amasaha yarenze ntabwo yari kuba yagira mu rugo hakiri kare, byari kumutwara igihe kinini kugira ngo agere mu rugo muhereza ka lift. Nuko Jose yahise avuga ati ati ndabyumva, yego ndabibona, ati ntangare reka ntangare impamvu uyu mukobwa atariko ibyawe nzaba mbimenya, by'uyu mukobwa nzaba mbimenya. Atariko se ikintu nibaza ni gute muri iyi mihanda ya Kigali n'ukuntu iyi mihanda ari myinshi cyane, umuntu ati inzira yakabaye imujyana Kimironko agahita agenda gutya akazenguruka, akabanza kujya guca Nyamirambo, akazenguruka akamanuka mu mujyi akongera akagaruka, agaca hehe, agaca mu Kiyovu, hehe na hehe, kubera icyo atahise agenda direct. Ati ni gute umuntu yifata akaza muri iyo mihanda, ati Mireille ni gute wifata ukagenda ukajya guca mu muhanda utagakwiye gucamo ukajya kwitinza gutyo. Nuko Mireille yaramubwiye ati rega ati none se ati nari kubigenza gute, ati njyewe ati twahuye gutyo by'impanuka, ati aho nari nanyuze ntabwo nari nzi ko ari buhanyure, ni kwa kundi umuntu yinyurira downtown akabanza kujya guhaha utuntu, akabanza akazenguruka mu mujyi, ati ni Nyamirambo nagezeyo naho mbanza kujya kwigurira utuntu, ati arangije nuko yansanze mu nzira. Nuko ako kanya Jose yaramubwiye ati ndabyumva, ati ntabwo ushobora kuba wanjijisha, ndabizi uri wamutegereje uri wabipanze. Ako kanya bakiri aho ngaho nibwo accident yabaye, mubyibuke neza, nuko twagatangiye twagatangira accident yahise iba, esanseri ihita icika, esanseri yacitse insinga ihita imanuka Butosho. Nyagasani kurikira neza nuko byaje kugenda. Ako kanya bahise bikanzemo, ati se ni ibiki bibereye aha ngaha, ni ibiki bibaye kuri esanseri. Kurikira neza, muracyari kumwe na Bozi Amani, nibagiye kubibwira ariko muranzi gusa muri comment murambwira nimba iyi episode turi bukomeze. Iyi ni episode ya mbere, mumbwire muri comment nimba mushaka ko tuyikomeza. Impanuka ubwo yabaga, Mireille yari yafashe amakote ya boss, nuko boss yaramubwiye ati uri mu biki. Ako kanya yaramurekuye, boss arangije yaritegereje aravuga ati ariko se ibi bintu ni ibiki bibaye, ni gute ibi bintu bibayeho muri esanseri, ni ibiki bibereye aha ngaha, ese abatekinisiye ntabwo baba babikurikiranye neza. Boss yaritegereje neza, akomeza kwitegereza ari kureba niba hari ikibazo cyaba cyabaye, arebe nimba hari ikibazo gishobora kuba cyagaragara. Nuko arangije aravuga ati wasanga ari Imana ibi bikoze bitewe n'amagambo menshi ya Jose afite utugambo twinshi, wasanga ari Imana yari kugira ngo abarekeye aho abacecetse. Nuko Jose yahise atera intambwe yegera imbere ho gato, aravuga ati tiriko ibi bintu ni gute bisobanutse, bisa naho esanseri yari ibagejeje aho bagombaga kuba bajya. Inyuma Chris aracyicecekeye, Chris ariturije. Nuko ako kanya
ako kanya Jose yahise yegera Mireille, yarangije aramubwira ati Mireille, ndabizi ibi bintu wari wabikoze, wari wabipanze, birasa naho iyi sanseri wari wabwiye abatekinisiye ngo babipange bize kuba byagenda gutya kugira ngo uze kuba waprofita uhite uhobera Bruce. Atariko ntago nakirengagiza, ntago nakijijisha ngo nigire nkaho nta cyabaye, mugende kubona hari umukobwa uri iruhande rwanjye, ahagaze iruhande rwanjye asa naho ari kundusha amanota imbere y'umusore nifuza, umusore nemera. Ati urumva atari ikibazo? Mireille, urumva atari ikibazo? Urumva ntabyirengagiza ibi bintu? Mwirengagiza ndi kubona uhagaze iruhande rwanjye undusha amanota, urimo kundusha byinshi. Ni gute umusore ari kugutaka, umusore ari kukwitaho akagufata neza, ejo yaragutahanye mu modoka aracyarimo kukwitaho no muri aka kanya umukozi wo ku makote nta nubwo avuze, kandi abandi iyo bamusitayeho ako kanya bahita birukanwa. Ntago njyewe ndimo kubyumva neza. Jose akantu k'akajinyori kajemo abakobwa baraza kwicanya, abakobwa baricana aho buri bukere. Nyagasani ukurikira neza, bozi nagafashemo uraza kuba wasobanukirwa byose. Nuko twagarutse ahangaha ibikomerezwa byari byicaye ni muri ka office, birasa naho bari gupanga utuntu tujyanye n'amafaranga, ni muri business, ni ku madiru y'amafaranga baricaye. Bruce yari amaze kuba yagera muri office ari kumwe n'abandi bakire. Ati mwaramutse neza, mumeze neza bakire tuziranye? Ati muri aka kanya tugiye kuba twapanga kuri ya business, kuri ariya mafaranga, uburyo dushobora kuba twayashora muri business yacu ikaba yakunguka birenze. Yarababwiye ati kontra iri ahangaha muyitegereze neza, tugiye kuba twakorana, mfite icyizere. Nuko twagarutse ku rundi ruhande, Mireille yari arimo kuba yashushanya. Mireille aba arimo gutegura n'utuntu tw'utudesign two ku kazi kugira ngo ni za plan, ni amapula y'inzu. Bisa naho ino company ikora ibintu bijyanye n'ubwubatsi. Nuko abakire bamaze kuba bakemeranya business bagiye kuba bakorana, bahise bafata ifoto y'urwibutso. Bafashe agafoto k'urwibutso barabanza barya ifoto. Ni ibikomerezwa, abanyamamiliyoni, ababiliyoneya, babita ababiliyoneya cyangwa abamiliyarderi. Abantu batunze za miliyari babita biliyoneya, cyangwa mu gifaransa bakabita miliyarderi. Igifaransa amaze kukimenya. Abashiti banjye b'i Burundi bamaze iminsi bari kunyigisha igifaransa hamwe n'abakongomani, abazayirwa. Abazayirwa n'abarundi bari kunyigisha igifaransa. Nuko twagarutse hano ibikomerezwa biracyarimo kuganira. Bruce akimara gusinyana nabo abashoramari yaje kuba yahura n'umuryango wose muri rusange, ababwira uburyo business imeze, uburyo gahunda imeze. Nuko ku ruhande baratwereka abakozi batangiye gucacana, akazi kabaye kenshi. Abashoramari biyongereye n'akazi kabaye kenshi, akazi katangiye gushyuha. Barimo kugenda banyuranyuranamo, abakozi barimo kuba bakora akazi kabo, n'akazi bashinzwe bari kugashyira ku murongo. Nuko kuri ruhande Mireille amaze gupanga utuntu twiwe, yabwiye mugenzi we ati mu kanya tugiye kuba twataha, hari undi wabasezeyeho. Barangije baramupepera ati ntaribi, ati reka dusubire ejo. Ati wakoze cyane kutwitaho uyu munsi. Mireille ni umwana mwiza, nubwo Jose abamumereye nabi. Jose abamumereye nabi, nta kindi bari gupfa umuhungu, bari gupfa umusore, bari gupfa Bruce. Nuko twagarutse ahangaha Bruce yamaze kuba yava mu nama hamwe na bya bikomerezwa, araza hagarara hano ku ruhande. Yarahagaze kwa Makuza ari kwitegereza za City Tower hakurya, areba za nyubako zose. Mu gihe arimo kwitegereza neza, yarebye hasi yabona wa mukobwa nta wundi ni Mireille. Mireille yari ari kuri kamucaka ari kwirukanka. Mireille bisa naho yari yakererewe. Ni umwana wo mu Bugesera. Umwana wo mu Bugesera yaje ikigaraje kwihigira ibiceri, we nta n'ibintu byo gutega, agenda ku maguru yiwe, yikorera kamucaka. Ni umwana wibabariye, yarababaye, azi ikintu bitse ubuzima, asobanukiwe ubuzima. Ikintu cyiswe ibiceri azi icyo gisobanuye. Nta mpamvu yo gutega inshuro 3, agomba kuba yacishamo agakorana kamucaka. Yaravuye Nyamata, yazaga ku kazi yiviriye Nyamata. Yaraje ageze hano kuri zebra crossing line kwambuka bibi kibazo, imodoka ziracyagenda zinyuranyuranamo. Kubwo amahirwe makeya zimuhaye agahenge, ako kanya yahise yambuka. Ni kuri feruje yahise yambuka, aracyari kuri kamucaka. Ni umukobwa yibereye nk'umusirikari. Bruce yarakomeje aramwitegereza, aravuga ati ariko uyu mwana birasa naho Bruce yamukunze, amufitiye crush.
uburyo barimo kumwitegereza yamugiriye impuhwe. Aragenda yitegereza, barakomeza batwereka ubuzima bwose Mireille agenda anyuramo. Mireille ava ku kazi yari muri kampani akajya no gukora kuri hoteli, ni n'umuseriveri kuri hoteli, agaseriva mu kabari, agenda asavinga ahantu hose. Ni umwana uzi guhiga ibiceri, arahiga amanywa nijoro, ntasinzira, ntabwo aryama, arakora ibiraka amanywa nijoro. Barakomeza bagenda batwereka ubuzima bw'iyo buryo agenda ahigamo ibiceri. Ni ahantu hose, ni umwana uba ukunzwe, ahantu hose abari abakiriya bose baba bamukunze, baba bamwishimiye. Ni umwana ukora akazi neza, ageraho nawe abanza yitamo kamwe. Nawe ntabwo yasereva abure kwiyitamo. Erega stress yo mu kazi nayo yagusaza yonyine. Mujye mucishamo namwe mushyiremo akantu kamwe, ariko ntimujye murenza kamwe. Ni kamwe konyine. Yarakanyoye, birasa naho job ayirangije, yaratashye mu rugo, kugera ku buriri yahise aryama. Ni hahandi uhita ugwa agacuho utaranajya dushe. Ati ntari bidushe ndabanyijyamo mu gatondo, nta bidanje n'ubundi, nta mugabo n'ubundi ndashaka, ngo ndarara munukira. Mireille ntabwo yigora, ntabyo kwigora, yahise aryama. Bwarakeye mu gatondo. Kurikira neza gasobanuye kacu, uracyari kumwe na Bozi Amani. Ibuka kunkandira like, kanda subscribe, idutima twinshi muri comment niba mushaka ko ino season tuyikomeza. Na agaseri gashasha, nimba mushaka ko tugakomeza mumbwire muri comment. Nuko twagarutse hano, Chris yararimo gutambuka, hari mu gatondo, asubiye job, agiye kuba yareba abakozi bimeze bite, bigeze he, agiye kureba wagwani. Ni umwana mu bakire, niba abana baba baravukiye mu bipangu, abasaza bakabahereza ku note ziba zaragiye zizigamwa n'abasogokuru n'abasogokuruza n'ubuvivi, abuzukuru n'ubuvivure bose zinote baziryaho. Hirya ku ruhande hari igisaza cyari kirimo gutambuka. Ni igisaza gisa naho ari ikibosi, gisa naho gifite ibiceri byinshi cyane. Nuko Bruce yaraje aramwegera, arangije aramubwira ati papa umeze neza. Ni papa wa Bruce. Nuko akanya umusaza yise amubwira ati Bruce mwana wanjye, ngwino ahangaha ndashaka kuba nasangira nawe icyayi. Nuko akanya Bruce yise amubwira ati papa aka kanya wibagiwe ko muganga yakubujije kunywa icyayi, muganga yakuvanye ku cyayi, yarakubwiye ngo ntuzanywe icyayi ukiveho burundu, ni gute ushaka kuba wakongera kunywa icyayi? Umusaza yaramwenyuye arambwira ati ariko sisha mwana mutoya, urashaka kuba wakigisha umusaza nkanjye? N'imyaka yose maze uzi ko nagutanze kubona izuba, uza amazuba nabonye utaravuka, none ngo urashaka kunyigisha? Ati ngwino ndashaka kuba naganira nawe, hari ikintu ushaka kuba nakubwira, ngwino wicara ngaha dusangira agacyayi tunaganiramo, hari akantu nshaka kuba nakubwira. Nuko umusaza yaraje aricara. Umusaza ni igikomerezwa, ni umubosi mukuru cyane, igisaza cy'igikire, ni igiherwe. Ibya bipapa biba byarakoreye ibiceri kera cyane imbere y'intambara barayasevinze, na nyuma yaho bakomeza kuyazunguza mu mabizinesi. Nuko Bruce yaraje aricara. Umusaza arangije aramwitegereza ati mwana wanjye, atese hagati yawe na Jose bigeze hehe? Ko nta kintu ubumbwira. Hagati yawe na Jose umubano wanyu ugeze hehe? Urukundo rwanyu rugeze hehe? Nuko ako kanya nta kindi kintu cyabaye. Bruce yaramubwiye ati papa, ati njye na Jose, ati burya, ati ntabwo nakubwira ngo bigeze hehe, ati kuko Jose njye mufata nka mushiki wanjye mutoya. Ati sinzi impamvu muhora mutekereza, wowe na mujomba, sinzi impamvu muhora mutekereza ko dushobora kuba twajya mu bintu by'urukundo. Ati njye nawe, ati twarakoranye muri business, tugenda duhana ibitekerezo, ati turabana mu buzima bwose, ati kugeza muri aka kanya, ati company imaze kuba iyanjye, ati namaze kuba nayitsindira, ni njye usigaye ari umuyobozi wa company. Ati nta mpamvu yuko wakomeza kuba wambwira iby'urukundo hagati yanjye na Jose. Nuko umusaza aramubwira ati ese ntabwo utekereza ko yaba ari umukobwa mwiza ushobora kuba yakuberamo umugore? Ati ndatekereza ko ari umukobwa mwiza cyane. Ati ni mwiza pe. Ati Jose ni umukobwa mwiza wakuviramo umugore mwiza cyane. Ati se ntabwo ubibona? Ntabwo ubibona mwana wanjye? Ati se urashaka ko nkora iki? Nuko Bruce yaramubwiye ati papa, ati mu by'ukuri kugeza muri aka kanya nta mpamvu yuko mwakomeza kuba mwambwira ibyo bintu wowe na anko. Ati ndagira ngo byibura mumfate nkaho ndi umuntu mukuru kugeza muri aka kanya, amaze gukura.
nuko umusaza yarahindukira aramubwira ati Bruce, kugeza muri aka kanya mfashe umwanzuro, nta kindi kintu uri bwongere kumbwira, ni itegeko nshyizeho. Nuko Bruce yaramubwira ati papa, nta mpamvu yuko wakomeza kugerageza kuba wakoresha amagambo yo kunkanga, nta mpamvu yuko wakoresha umujinya mu gihe turimo kuganira, kuko kugeza muri aka kanya ntabwo ngitinya igitsure, ntabwo ngikorera ku gitsure papa, namaze gukura, nabaye umuntu mukuru, erega ndi umuyobozi wa kampani. Kugeza muri aka kanya nta muntu ngitinya, ntabwo wagakwiye kuba watangira kunganiriza ushyiramo igitsure cy'umubyeyi. Oya, muri aka kanya nsigaye nifatira imyanzuro. Ati ahubwo reka tube twakigarukira kuri business, tube tuvuye muri ibyo by'abakobwa. Ati wa mushinga ujyanye n'imyidagaduro twashakaga kuba twakora, ati nabonye atari ngombwa cyane, nabonye uriya mushinga ushobora kuba wanaduhombya. Ati cyane ko ibintu byose namaze kuba nabyitegereza. Ati ndagira ngo byibura tube twahindura. Umusaza ati uvuze ngo iki mwana we? Umushinga w'imyidagaduro urashaka kuba wawuvanaho? Ntabwo uzi ko abashoramari bamaze kuba bawemeza? Urabona amafaranga yose bemeye kuba bashoramo? Reba ibitaramo byose turi kuba twategura bizazenguruka isi yose, uza amafaranga tuzakuramo. Nuko Bruce yaramubwiye ati ndabyumva, ariko ikibazo naracekinze, nari ndimo gusuzuma raporo y'umwaka wose muri kampani yacu. Yego naritegereje ndeba business yacu mu by'ukuri irimo kugenda yinjiza amafaranga, arimo kugenda yinjira, ariko ikibazo turacyafite imyenda myinshi cyane. Dufite imyenda mu amabanki ni menshi, dufitiye imyenda. Ubwo se uratekereza ibyo bintu tuzabikemura gute? Yego kampani irimo turimo kwinjiza, ariko ikibazo dufite amadeni menshi, turinjiza twishyura amadeni. Sinzi uburyo dushobora kuba twajya gushora mu wundi mushinga kandi tugifite n'amadeni menshi. Numvaga byaba byiza tubanje tugakemura icyo kibazo cy'amadeni, kikaba cyarangira, kampani yacu igasigara itekanye, noneho tukaba twatangira kuba twashora mu yindi mishinga iyo ari yo yose dushatse. Ati rero sinzi uburyo ubyumva, sinzi uburyo urimo kubyumva. Nuko umusaza yariyumviriye ati ndumiwe mwana wa, ndumiwe pe. Umusaza yarumiwe byaramurenze, arangije aramubwiye ati Bruce rero mwana wanjye, ubu ngubu nta kindi narenzaho, ubu ndumiwe birandenze. Akumiro ngo akumiro ni icupa. Umusaza aramubwiye ati ejo n'ejo bundi uzatangira kumbwira ngo ati muzehe urashaje, nibyo ndi kuvuga ntabwo urimo kubasha kubyumva. Ni gute ibintu ngiye natekereje tukabiganira n'abashoramari bose, tukabishyiraho imbaraga zacu n'umutima wacu n'ubwenge bwacu, ubifata byose ukabica amazi ngo nta kintu bizadufasha, ngo bizahombya kampani? Ubwo bivuze ngo wadupinze nyine, waduciye amazi. Nuko Bruce yaramubwiye ati oya papa, ntabwo nabaciye amazi, ahubwo ibi bintu mushaka mwabyumva neza, ni ibintu mba nasobanuye, mba nakoze iteganyagihe, nkareba amafaranga uburyo azinjira n'uburyo arimo kwinjira, nkareba n'ibibazo dufite, ibibazo kampani yacu ifite. Ntabwo ari uko nabapinze, si uko ibitekerezo byanyu bidafasha. Ati mu by'ukuri nawe reba imishinga dufite byonyine nayo ubwayo ntabwo iragenda neza 100%, none tujye kongeraho uwundi. Aturumva bitaba ari nk'ibisasu bibiri twiziritseho. Ati akanya kariko kose bishobora kuba byaduturikana. Rero papa, ibyo bintu bitekerezeho neza, tekereza kabiri mbere yuko ujya kumbwira ngo ntabwo ndimo kuba nabasha kuba nafata imyanzuro neza. Ati se uratekereza kuki? Uratekereza ku kuba twatsinda cyangwa iki? Urumva twatsinda turamutse dukoze ibyo bintu? Nuko umusaza yaramubwiye ati aha, ndakumva neza mwana wanjye, ndabasha kuba nagusobanukirwa. Kugeza muri aka kanya icyo uri gushaka kuba wasobanura ndacyumva. Ejo n'ejo bundi uzatangira kumbwira ati papa, aturashaje n'ubundi, aterega waranacanganyikiwe. Ati ndabizi mwana wa, ndabizi kugeza muri aka kanya urimo kugerageza kuba wazanamo amarangamutima. Nta by'amarangamutima. Ati ndabizi impamvu urimo kumbwira ibyo ngibyo. Ati nta yindi, ati n'ubundi naguhamagaye ahangaha kugira ngo twiganirire ku bintu byoroheje, none uhisunzana mu bya business utangiye kumvangira. Ati sinzi uburyo uza kuba wabitwaramo. Kugeza muri aka kanya ibintu byose biri mu biganza byawe, amafaranga nayashyize mu biganza byawe. Uri umwana wanjye, uri umuhungu wanjye, gusa ndanezerewe byibura ko wabayeho neza, nta kintu na kimwe kikubangamira mu buzima bwawe bwose, wabayeho wisanzuye kuva ukiri umwana. Ubwo rero kugeza muri aka kanya ntacyo nishinja kugeza muri aka kanya. Ariko mwana wanjye, niharamuka hagize ikimbaho ejo cyangwa ejo bundi, ugasanga hari ikimbayeho, nkaba mvuye muri ubu buzima, nkava muri iyi si, byibura nifuzaga ikintu gishobora kuba
cyazamfasha kuba nagenda niturije nifitiye amahoro nagiye nicuza. Nicyo gikorwa ndimo kugerageza kuba nakora muri aka kanya. Utagira ngo ndimo kuguhatira kuba washyingirwa, ntabwo ndimo kuguhatira gukora mariage. Ati wabayeho wisanzuye ubuzima bwose, ibyo ngibyo urabizi neza, nta na rimwe wigeze uba wabangamirwa mu buzima bwose. Ati ndabyumva mwana wanjye, ndabyumva, n'ubundi ubu bitekereza ukavuga ati amafaranga n'ubundi ndayafite, nta kintu mbuze, n'ubundi nubwo nagira amafaranga angana gute, nubwo nagira amafaranga yuzuye isi, n'ubundi birangira nkeneye igitanda kimwe cyonyine cyo kuba naryamaho kitanarengeje metero 2. N'ubundi nagira amafaranga angana gute, n'ubundi birangira n'ubundi ntariye ibiryo birengeje agapura kamwe, birengeje sahani imwe. Ntago narya ibiryo biri ku meza arenze amwe, n'ubundi nzicara ku meza amwe ngiye kurya. N'ubundi ndabizi nibyo uri gutekereza mwana wanjye, ariko muri ubu buzima uba ugomba kuba watekereza kure cyane, ugatekereza byinshi. Ati njye nka papa wawe nabayeho neza, ariko kuba narabayeho neza, nabayeho neza kubera ko papa wanjye yatumye mbaho neza, nawe yabayeho neza. Ubwo rero ibyo bintu bitekerezeho, nta kindi ndimo kugerageza kuba nakora. Ndagerageza kuba narebera umwana wanjye, ndebe ko byibura yagerageza kuba yazita ku buzukuru banjye. Ntago nifuza ko umwuzukuru wanjye yazabaho nabi. Ibyo ngibyo byumve neza kandi ubyiteho. Ati kandi nanone ndabizi impamvu uba watinye kuba washaka, uri gutinya kuba wakora mariage. Impamvu nta yindi ni ukubera mama wawe. Uba uri gutekereza ku byabaye hagati yanjye na mama wawe, ariko mu by'ukuri ndakubwiza ukuri ko ibyabaye byose ntago ari amakosa ya mama wawe. Umusaza yaramubwiye ati mwana wanjye, muhungu wanjye, ntabwo nifuza ko amakosa ukomeze kuba wayashyira kuri mama wawe, nanjye nta makosa yanjye. Ati ibyabaye byose, ati twese twabigizemo uruhare. Ati ntago ari amakosa ya mama wawe gusa, ntukamurenganye. Ntabwo nifuza kuzakomeza kurenganya mama wawe. Nuko Bruce yewe aramubwiye ati papa, mbabarira muri aka kanya, ntabwo nifuza gukomeza kuba nakumva ibyo bintu urimo kumbwira. Kugeza muri aka kanya mama byararangiye, n'ubundi naramwibagiwe. Ntabwo nifuza ko ukomeza kunkorogoshera mu bwonko. Umutima wanjye wuzuyemo intimba n'agahinda. Nta mpamvu yuko wakomeza kuba wanyibutsa ibyahise. N'ubundi mama yaripfiriye. Niba nta kindi wumva twaganiraho gifatika, reka ibi bintu tubirangiriza aha ngaha papa, kandi umbabarire mu by'ukuri. Episode ya mbere ni aha ngaha tuyihiniye. Niba mushaka ko tuyikomeza ino seri, nimumbwire muri comment. Kanda like, kanda subscribe. Mwari kumwe na Bozi Amani, ndabakunda cyane.